Ibinyamakuru biratubwira amakuru y'ibibera ku isi, abanyapolitike bakatubwira imigabo n'imigambi yabo, abandi nabo bakatubarira inkuru zabo n'ababo. Nyamara ariko hari andi makuru batatubwira. Ayo makuru na ya kampani Rubavu Buy and Sell Limited. Ngiyi kampani yizewe mu kugura no kugurisha ibibanza n'inzu mu buryo bwihuse. Ikorera mu burengerazuba bw'u Rwanda, by'umwihariko mu mujyi wa Rubavu ndetse no mu karere ka Musanze. Uretse kugura no kugurisha inzu, inabafasha kugura ibibanza no kubigurisha, ikanabafasha kubona apartment zo kubamo by'igihe gito cyangwa kirambye, ikanabafasha kuzamamaza. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri 0782 42 43 82 cyangwa ukatwandikira ku mbuga nkoranyambaga zacu, hose twitwa Rubavu Real Estate. Rubavu Buy and Sell Limited, your trusted real estate partner. Hello people, welcome back to Rubavu Real Estate again as usual. Nibaza nizera ko meze neza, nizera ko muri amahoro, abantu muduteze yombi muri mu Rwanda, muri hanze y'u Rwanda, mwese twizere ko mukomeje kugubwa neza, n'abatameze neza mwihangane. Bucya bwitwe ejo niko bajya bavuga mu Kinyarwanda. So niba uri mushya kana subscribe, ukore no kunzogera kugira ngo tujye tubana buri munsi, like, share, comments, byose ni ingenzi kuri YouTube channel yacu, kuri YouTube channel yanyu. Dufite n'izindi platforms wadusangaho, hose amazina dukoresha namwe ni Rubavu Real Estate, aba kuri LinkedIn, Instagram, Facebook na hano kuri YouTube, hose amazina ni yayandi ntago ajya hinduka, ni Rubavu Real Estate. Nyirango natangiye ndi mu muhanda, muri background yanyu kuhabona inzu. Aha turi mu karere ka Rubavu mu Byahi. Aha tuhabazaniye inzu, ni inzu nini cyane, ndabinjiza mu gipangu bibereka ubunini bwayo. Iyi nzu ifite ibyumba bitandatu, ikagira toilette 3 na douche 3 mu nzu. Ku ruhande hariho n'andi ma annex, kandi na parking irimo, ni parking nini cyane. Muraza kuza mbatembereze hanze mu gipangu, mwarebe ukuntu ari hanini. So ahantu rero tukuhatangira miliyoni 85. Miliyoni 85, ibyangombwa byose birahari, ugura ubitukorerwa mutasiyo. Ahangaha ni ku marembo, niko navuga na marembo. Iyi nzu ni nini cyane, turaza gukomezanya mbere ku buryo no mu gikari ari hanini. Aha ni ahantu hanini cyane, kandi ni quartier nziza yazajya kwinjiza amafaranga menshi ku kwezi, cyangwa se nawe ukayibamo inzu yawe. Turaza gukomezanya tugendane no mu gikari, bireke ubwiza bw'iyi nzu. Hano ni Rubavu Byahi, kuri miliyoni zawe 85. Iyi nzu rero izi nzu zose ziri mu kibanza gifite metero kare 550, na ahantu hanini cyane, na ahantu heza cyane. Hari indi parcelle ku ruhande itubatsemo, nayo uhaguze ubishaka kubaka wahubaka, cyangwa se ukakorera indi projet, ushaka kuhororera, cyangwa se ukakorera utundi turimo dutandukanye. Hano ni mu gikari. Hari indi annex ku ruhande ifite ibyumba 2 na corridor, kugira ngo murabona ko ni inzu y'amakaro gusa, hose ni amakaro. Hanze nyirango murabona ko hari amapave. So ni ahantu heza, na douche na toilette byo hanze nabyo birahari, amazi n'umuriro byo byabaye common. Ibyo ni ibikorwa remezo tutakigarukaho, kubera ko usigaye usanga ahantu hose heza nk'aha. Ibyo ntabwo ari ibintu twagarukaho kenshi. Duhamagare mu ba mbere cyangwa utwandikire. Iyi ni VIP neighborhood, ni ahantu heza cyane, wagura ntuzicuze. Yakwinjiza amafaranga menshi ku kwezi uhaguze ukakodesha, cyangwa se nawe uhaguze ukahaba, nabwo nta gihombo kirimo, kuko ni quartier nziza, ni ku muhanda, transport ntabwo ugoye, ni ahantu heza cyane. Duhamagare kuri iyo nimero n'usigaye uhamagare mu mbere. Ibyangombwa byose birahari, ugura utukorerwa mitasiyo. Miliyoni zawe 85, uhita ukora ibintu byose birangiye. So duhamagare, twandikire ku mbuga nkoranyambaga Rubavu Buy and Sell Limited. Turizewe cyane mu kugura no kugurisha ibibanza n'amazu. Dukorera mu ntara y'Iburengerazuba, especially mu karere ka Musanze ndetse n'akarere ka Rubavu. Usibye n'ibyo, tubafasha kugura no kubigurisha, tukabafasha kubona apartment zo kubamo by'igihe gito cyangwa se by'igihe kirekire. Rubavu Buy and Sell Limited tukanagufasha muri process zose kugera byose birangiye. Ushaka visite, ushaka kuhareba, nabwo waza tukakugeza. Visite n'ubuntu, ntabwo tuyishyuza. Rubavu Buy and Sell Limited, your trusted real estate partner, we always here.